Nshuti bakunzi ba Umwezi FM, nkuko muri kubibona hano turi kumwe na Rwarutabura Papa Gomez. Papa Gomez kabisa ameze neza ku nyogoshero nziza cyane. Rwarutabura, imeze gute se? Oya, ntabwo meze neza, nakinye n'abana banjye, kuko ndashimira Rayon Sport, nkashimira na Haji kuko niwe washinze Rayon Sport. Impamvu ngenda baza ngashimira Perezida Haji, bano bana yayoboye Rayon Sport arayitunga. Ikipe nakinye n'abana banjye. Rwarutabura, ndabona ufite ifoto ya His Excellence ku gatuza. Ni uko cyahisemo kuyizana? Impamvu nikunda, yaduye iterambere, anjyana mu ndege njya kwa muganga, umugore wanjye abyara neza, ibitaro byiza, mituweli, munyarwanda umugana neza. Ugeze hanze y'igihugu usanga wapi. Rwarutabura, wenda tuvuye kuri ibyo ngibyo, ikipe ya Rayon Sport imaze gutsinda ikipe ya City Boys ibitego 2-0, ubyakiriye gute? Ntabwo natsinze, nikoze mu nda. Ah, pa, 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 Nacuze umwana wanjye, nacuze umwana wanjye. Wacuze umwana wawe? Ni umwana wanjye nacuje. Ariko muri iyi minsi abareba ngo murishimye ku buryo bukomeye cyane. Oya, ntabwo twishimye, turi mu murongo kandi turi mu mutekano mwiza. Niyo mpamvu nshimira abafana bose baje gusura mu rugo, mbwira abafana bose bo mu Rwanda n'abaretswe n'abakivu bose, ntabwo ndasura umwana. Nzababwira rimwe babagiye ikimasa. Byatangiye benshi batabyemera, bakavuga ngo Rayon Sport izanye abakinnyi b'imfube, ngo ni ba Joachim Vinyino, ba Yannick Bangala, ariko kugeza ubu ngubu gake gake bamwe bari kugenda bagaragaza urwego. Rwarutabura, abakinnyi bawe urababona gute? Ubundi nkanjye Rayon Sport imaze, mfite imyaka 48, Rayon Sport imaze imyaka 35. Umugabo ucisha bugufi mu rugo agera kure. Iyo ufite amande mu rugo, ubona dufite abayobozi beza bajya kuhakomera. Ibyacu turabizi, tugenda gake gake. Kandi kujya hose uko kuri akabi karimenya. Akabi karime, Rwarutabura. Kandi voka y'imbwa imanuka iyi. Ubwo imanutse ni iyihe mbwa? Njye ntabwo nakubaza, bavuga ngo ikinono gitinya imvura. Yego. Mbese Rwarutabura, mumaze gutsinda City Boys, ariko mwari mwakinisha abakinnyi ba kabiri, uri kumva muri kwitegura match ya Mukura. Mukura imaze igihe utayitsinda, Rwarutabura. Ejo bundi muri weekend urumva Mukura uzayikubita? Oya, niba waramutse nkaramuka, turayitsinda. Uzayitsinda? Mbese ubu natsinda polisi ishinzwe umutekano, itunga ibintu byose, ifata n'ibisambo, iriya Mukura ifite voka, icuruza voka, yatsinda gute? Ntabwo yagutsinda. Mbese i Butare haba iki? Si Haba voka? Haba voka. Haba voka gusa. Mbese i Butare haba iki? Nubwo uraba voka mu majyepfo. Haba voka. Yego. Haba voka mwese, Rwarutabura. Ariko mukeba we ngo ntabwo ibintu biri kugenda neza. Wapi, ahubwo baguze ibikenyeri abakinnyi kimwe muri sa. Ndagukunda we, twageze mu ndege Zambia, ndagukunda cyane. Baguze ibikenyeri, uzasure muri APR. APR nta kintu yaguze, nta muzamu. Uri APR uriya bita ngo ntuzi ubagurira, ugira gute, nimba ari ngo bajye bamwitane ugura APR, ugura APR. Ushaka kuvuga nde, Edos? Ntabwo tumuzi, ntabwo muzi. Ni ukuvuga ngo ugura APR, APR nta muzamu ifite, nta gatandatu ifite. Cyokoze imbere bipfa kugerageza, ariko akabi karimenya. Ariko uravuga ngo nta muzamu ufite, Rwarutabura, rw'amaheruka gukubise ibitego bine. Ni ukuvuga ngo bazanye abakinnyi batazi derby yo mu Rwanda, batazi ibyacu byo mu Rwanda, ariko barabibonye, niyo mpamvu ubona turimo gushwanya gusa. Yego, kandi ishimira Kiyovu kurimo kwitwara neza, yaguze abana, igira gute, nta matiku ntaki. Ndashimira Kiyovu. Ubu ngubu uramutse wongeye kuguza n'ikipe ya APR Football Club, ubu ngubu wayikorera iki, Rwarutabura, ukurikije ukuntu ikora? Navuga ngo bamaze kubuza APR, navuga babyara umwana n'uri agace n'ubu kuko akunda. Murakoze cyane, kandi ndashimira n'itangazamakuru risigaye ritera imbere mu Rwanda. Itangazamakuru riri imbere cyane, ndabashimira cyane. Niyo mpamvu nanjye nari umusaza. None wamaze kuba umusore. Nabaye umusore. Iyo nyogosho bayita ngo iki? Bahita sukura. Bayita sukura? Yego. Ni uruhe rurimi? Shimira itangazamakuru baba, tuvuge mu Kiswahili, mu Cyongereza. Sasa napenda, sasa baba yangu niambia tu mu Kiswahili, mu Cyongereza. Sasa iko napenda Rwanda, naipenda sana baba yangu. Rwanda ni ya kwetu, naipenda. Nami napenda Rwanda. Asante, nashukuru sana baba yangu. Abanyamakuru ndabakunda cyane. Wagenera ubutumwa abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, unabahamagare kuza gushyigikira ikipe ya Rayon Sport ku mukino bazahura muri ikipe ya Mukura. Akabi karimenya. Rayon Sport ni ikipe y'Imana, ni iyawe, ni iyanjye. Shimira abazaza kwishyikira, ubabwire ngo ntabwo mama Gomez ndasura umwana, bihangane baje gusura. Ndabakunda cyane, kandi n'abanyamakuru bamwe muzaza. Ngo banza ugenere ubutumwa ikipe ya APR izahura n'ikipe ya Polisi. Bose si bamwe bari ku rugamba se? Witwa ntafaturuka, ibyo birabareba. Bose si abashize. Kubwa wumva ari nkando kuba wumva ari nkando wagatsinze. Njye nafana Polisi. Nose njye nafana APR. Njye n'umwana wanjye numvise ngo afanya APR agiyemo, nakunda ko yagiyemo iza ko ntabwo nakunda ko yagiyemo, ariko kumbwira ngo izina ryo ndarikunda, ariko wapi. Rwarutabura, urakoze cyane. Ntabwo nakoze, urugamba ruracyari imbere. Asante sana. Asante na wewe. Sasa na ayuba, nashukuru sana baba. Nashukuru sana baba, napenda Napenda sana. Polisi na kwetu. Hizo nashukuru babayo. Urakoze.